Hello guys, nizere ko mwiriwe neza. Uyu munsi tugiye kuganira ku bibazo bitanu wabaza umukobwa ukunda mu gihe muri kuganira ukumva ibyo bari batinye kumubwira cyangwa se kumuganiza biragushiranye. Rero tega amatwi, ibi bibazo ni ibibazo by'ingenzi byagufasha mu gihe runaka ugiye kuganira n'umukunzi wawe kumva ibyo wari wateguye birashize kandi ntushaka yuko akurambirwa. Ikibazo cya mbere wamubaza, ushobora kumubaza ngo ninde muntu ufata nk'intwari mu buzima bwawe? Umukobwa mu gihe muri kuganira ukumva ibiganiro biragushiranye, ushobora kumubaza iki kibazo. Ni ikibazo cyiza cyane. Ese ninde muntu ufata nk'intwari mu buzima bwawe? Iyo umaze kumenya umuntu afata nk'intwari mu buzima bwiwe, bigufasha gutekereza ukumva se uwo muntu afatwa nk'intwari mu buzima bwe, ibintu akora wowe ni gute wakiyosa si waka wa wa wakigereranya nawe? Iyo usanze hari uburyo wumva mu byo ashimira wa muntu afata nk'icyitegererezo mu buzima bwe, bigufasha cyane kuba wabona ko wa mukobwa muri mu rugendo rumwe mushobora no kuzabana. Icyo ni ikibazo cya mbere. Ikibazo cya kabiri, ni ikihe kintu ukora kikakunezeza? Ushobora kubaza umukobwa ukunda ngo ese ni ikihe kintu akora kikamunezeza. Iyo umukobwa yumvise yuko umubaza icyo kibazo, akumva uramubaje ngo ni ikihe kintu akora kikamunezeza, bibasha gutuma yumva ko muri we agatekereza, akumva ko umutekerezaho kenshi cyane kandi wifuza kumukorera ibintu byinshi byiza. Ibyo rero ni ibintu bituma urukundo rwiyongera mu bakobwa. Iyo agukunda rwose ukamubaza ako kabazo, gatuma agutekerezaho cyane anytime, bigatuma urukundo agukunda rwiyongera. Ikibazo cya gatatu, ni ikihe kintu wakoze cyaguteye isoni? Ushobora kumubaza ngo ese ni ikihe kintu wakoze cyaguteye isoni, yaba kuva umenya ubwenge cyangwa se mbere yaho, ukamubaza ati ese ni ikihe kintu wakoze kikagutera isoni. Ibyo bintu iyo umubajije bituma arushaho kugutekerezaho cyane, akavuga ati uyu muntu antekerezaho cyane, nawe bikamuha umwanya wo gutekerezaho no kwigaho. Ibyo niko urukundo ruba rugenda rwiyongera. Rero nshuti yanjye, nimba ushaka ko umukobwa agukunda, iki kibazo nacyo ni ikibazo cy'ingenzi cyane cyatuma gutekerezaho anytime, bigatuma agukunda cyane cyangwa se akongerera urukundo. Ikibazo cya kane, ushobora kumaza ngo ni iki cyakubabaje mu buzima bwawe? Iyo yumvishe umaje none iki kibazo, aragukunda agasara, anagutekerezaho cyane, avuga ati uyu muhungu mbaje ngo ni iki cyambaje mu buzima bwanjye, nuko ahampa agaciro gakomeye, atifuza ko cya kintu cyazongera kumbabaza. Iyo usanze ari nko ku itariki runaka cyabere, iyo tariki iyo igeze, ubasha gushaka ibimunezeza kugira ngo umwereke ko kuri kumwe nawe. Aka kabazo rero iyo ukabaje umukobwa agutekerezaho cyane. Ikibazo cya gatanu kiraba, wamubaza ngo ese waba ufite inshuti zingahe? Umukobwa ushobora kumubaza ngo ese ni waba ufite inshuti zingahe, zaba iz'abakobwa zaba iz'abahungu? Akona ko nta kabazo keza. Iyo ari umukobwa koko ugukunda, aragufungukira akakubwira ati mfite inshuti wenda runaka, ariko ashobora no guhita anobekamo akantu kavuga ngo mu nshuti mfite zose inshuti y'ingenzi ni wowe. Ako kantu ko kakumva, ibyo bintu rero bibabaje bituma akomeza gutekerezaho cyane. Rero ibi ni byo bibazo nabateguriye kuri uyu munsi. Tuzakomeza ariko mudukore subscribe, mudufollowing kuri Instagram kugira ngo tubashe kubagezaho n'ibindi biganiro. Ndabakunda cyane. Rero ibibazo bitanu nyakubahwa, nababwiye ko tujye tuganira ku buryo twavomerera urukundo, yaba ku bahungu ndetse n'abakobwa. Rero ibi bibazo, umusore wanjye, nshuti yanjye, wowe ushaka ko umukobwa ukunda cyane akamusarira, mubaze utu tubazo. Nzabazanira n'ibindi byinshi cyane, nzajya nkora research nyinshi cyane kugira ngo mbashe kubanezeza. Namwe mudufashe, mudukoreye subscribe kuri YouTube yitwa Icyizere TV.
kandi mudufrowinge kuri Instagram, kuri Instagram ni musabye imana Elizafan munaturayikinge cyane no kuri TikTok kugira ngo tubashe kubashakira n'ibindi byinshi byiza. Ndabakunda cyane, thank you so much, I love you.